Iyi nzu ni nini, irisanzuye, reba nk'iyi saro duhagazemo ni nziza ku buryo bwose. Twebwe akazi kacu ni ukubashakira amazu nk'aya meza manini. Ikindi iri ku muhanda wa kaburimbo. Ni ukuri iyi nzu ni nini, urebye ibiyiriho ukareba ibiyigize, iyi nzu ni nziza cyane ndabikubwiye. Irimo iragurishwa, igizwe n'ibyumba 5, tuwarete enye mo imbere mu nzu. Iyi nzu ni nziza rwose cyane, nko ku muntu waba ukeneye kugura inzu. Iyi si imari koko tuba tubaboneye, twe twitwa Ruhima Niyo Estate, ni twebwe dushaka imari nziza zigezweho hano mu mujyi wa Kigali, imari rwose nyine zitandukanye. Uyu munsi rero turi hano aho bita mu karere ka Kicukiro, umurenge wa Kanombe, ariko ku muhanda wa kaburimbo. Kanombe nziza cyane, iri ahantu heza. Niho tuzanye iyi nzu iri kugura kuri miliyoni 200, ariko zirimo n'ibiganiro. Inzu nziza cyane, imeze neza, inzu ifite parikingi nini, inzu nayo yisanzuye, iri ku muhanda wa kaburimbo. Nimba ikubwira ngo ni inzu nziza, ubyumve yuko ari inzu nziza. Ni inzu rero tubazaniye iri kugurishwa ku giciro cyiza cyane. Nk'uko uyibona ni inzu nziza nyine iri ku muhanda wa kaburimbo. Tuba tugiye kuyibasobanura tukabereka uko imeze. Twatangiriye hano inyuma kuri iyi gate yayo nk'ibisanzwe, twe tugenda tubereka akantu ku kantu. Urabona ko ifite gate nziza rwose isobanutse. Ahangaha wakinjira niho noneho uhita usanga ya parikingi nziza itwikiriye nini, imeze neza cyane. Parikingi nini yisanzuye nk'uko uyibona. Urabona ko hajyamo imodoka 4 ziparitse neza z'amajipe, 2 hariya, 2 hano, cyangwa se hakajyamo nk'eshanu zisanzwe ranatwikiriye. Ni parikingi ngari. Tugakomeza hano, ahangaha hirya noneho niho hagiye harimo indabo nziza. Ahangaha imbere ya chambre principale urahabona hari indabyo nziza kugera hariya hose. Urabona ko harimo ibiti bimeze neza, harimo indabo zimeze neza. Hanyuma rero duhagaze aha tukareba noneho kuri design ya yanzu yacu, urabona ko ari inzu isa neza. Irimo iragurishwa kuri miliyoni 200, ariko zirimo n'ibiganiro. Ariko ninkubwira miliyoni 200 umve ko ari kadasiteri nini, yisanzuye, imeze neza, iriho amadesign meza cyane. Urabibona, urabizi, ahangaha ntabwo tubatindira pe. Iyi kadasiteri ni nziza ku muntu ukeneye inzu yo guturamo, yo gukodesha, kinjiza amafaranga, ni sawa cyane. Ubwo indabyo twagiye tuzishyiraho kuzenguruka aha hose, n'aha hose hari amavaze. Uri kubibona yuko biraryoshye. Tuvuye kuri parikingi yayo tugeze hano kuri iyi terase. Hano hari terase nini nziza nayo yisanzuye, terase nini rwose yakicara abantu benshi. Ninkubwira ngo nk'iyi nzu iri ku giciro cya miliyoni 200, babivuze yuko iri mu kibanza cy'ubuso burenga 400, ifite parikingi nini, ifite ibyumba byinshi, iri ku muhanda wa kaburimbo. Nyine ukurikijeho ibiciro bigeze ku isoko, nk'ingi y'abari imari. Hano hagiye harimo amadesign meza cyane, ameze neza. Urabibona ko rwose biryoheye ijisho. Aha rero tukahagira noneho urugi rumeze neza, narwo urugi rufunguka neza, rumeze neza, rw'urubaho rwa muvura, rutugarura muri ya saro nini twahereyemo mwayibonye. Ariko noneho turahagarara hariya muri position nziza, tugaragaze noneho saro yacu, ubwiza bwayo n'ubunini bwayo. Urabona ko ari saro imeze neza. Wajya hejuru ku madesign ariho ni 100%. Urabona ko uyu muntu wayikoze akwiriye amanota yose. Ahangaha noneho niho ubona amakaro meza manini, amarange ni sawa cyane. Hano hakaba TV stand nayo imeze neza, ikomeye cyane. Saramanje nayo tuyigezemo. Uyu munsi turagenda twihuta. Ni saramanje nini nziza cyane, imeze neza, yisanzuye, ifite idirishya ryiza. Saramanje ikoze, akabati keza, itara ni ryiza. Wow, urabibona ko ni byiza. Aha rero tukahagira n'igikoni. Abantu bakunda igikoni kinini, mu by'ukuri iki gikoni ni kinini, kirisanzuye mu buryo bwose. Ngwino nkwereke hano igikoni, ngwino nkwereke igikoni kinini. Ni ukuvuga ngo utubati turimo ushobora guhera hariya. Aha hose harimo utubati. Banza urebe, ubona ko ni igikoni gisa neza kabisa. Wow, kirasa neza pe mu mpande zose. Urabibona ko ububati n'umweru burasa neza. Aha rero inyuma tuhafitemo n'igikari.
bafitemo n'igikari cyiza, igikari kinini cyisanzuye nk'uko ubibona ko ari igikari. Hariya hari ikigega cy'amazi, aha ngaha akaba aho kwanikira kuri uru ruhande, igikoni, lavabo yo hanze. Urabona ko nabyo ni ibintu bimeze neza. Turebane ibyumba byayo imbere. Karibu dutangire kurebana ibyumba byiza bigize iyi nzu, ariko icyo kureba cya mbere ni izi mbaho nziza zikomeye zikinze iyi nzu yacu. Komeza aha ngaha tugere muri iyi korodoro ushobora kuba washyikamo inkweto. Urabona ni akabati kameze neza ko kubikamo inkweto. Aha rero tukahagira icyumba, hari icyumba kinini nacyo cyisanzuye. Urabibona ko ari icyumba cyiza kinini cyisanzuye, icyumba rwose kimeze neza cyane, hejuru kimeze neza. Dukomeze hano aho dusanga dushe na tuwarete nziza, dushe na tuwarete nziza, ariko hano hakaba ikindi cyumba. Kuvuga iki gice kirimo ibyumba bibiri nabyo binini bimeze neza cyane. Nababwiye ko igizwe n'ibyumba bitanu, reka turebe n'ibindi byumba. Muri biriya byumba bibiri tugiye kureba ibindi byumba bitatu. Nabwiye ko ifite bitanu, ni nini pe, irisanzuye. Aha ngaha niho dusanga ikindi cyumba cyiza kinini cyisanzuye nk'uko ubibona, gifitemo hejuru dizayini nziza ya gypsum. Kuri ruhande hari idirishya ritanga urumuri rwiza, amakaro ni meza, ni manini, arakomeye. Urabona ko ari sawa. Icyo cyumba tukivuyemo tureta dukomereza aha ngaha haruguru hari ikindi cyumba ari cyo cya kane muri iyi nzu, nacyo ni kinini kirisanzuye, ni icyumba cyiza cyane. Urabibona rwose iyi nzu ifite ibyumba binini, yubatse mu kibanza kinini rwose kimeze neza. Urabibona idirishya ryiza, buri kantu kose karimo, yaba amarangi n'iki. Ibi byumba bibiri rero tuberetse bikoresha iyi dushe na tuwarete. Iyi dushe na tuwarete niyo bikoresha, dushe nziza irimo ibirahure ku buryo nyine amazi adashobora kunyanyagira. Ubona ko ni dushe isa neza, imeze neza cyane, isa neza. Hanyuma rero nyuma y'ibi byumba bine muze mbinjize muri chambre principale, ya chambre nziza cyane, ya chambre isa neza. Guturuka aha hose ni chambre principale, kuza ukagera hano ni guhita winjira muri dushe ya chambre principale. Chambre nziza nini yisanzuye, irimo amakaro meza. Chambre nyine nakubwiye isa neza nk'uko uyibona, urabibona ariko ni chambre nyine iri principale, ni nziza cyane, irateguye neza, yaba lavabo zirimo, yaba tuwarete irimo amakaro. Urabibona ko ari sawa. Noneho aho kuryama hayo hano, noneho nibwo iyo uhingiye uhita ubona ubwiza n'ubunini, uhita ubona ukuntu ari chambre nziza cyane, isa neza. Wow, urabona amarangi meza, amadizayini arimo. Wagera kuri garde robe, noneho urabona ko ari sawa, hejuru itara ryiza. Umva ibintu byose ni sawa. None chambre principale ifiteho hano na terrasse, ifiteho terrasse nziza nayo hano imeze neza, iteguye neza. Terrasse iriho indabo, terrasse imeze neza ya chambre principale. Ndayibatembereje iyi nzu neza, ifite ibyumba bitanu, parikingi ihagije, iri hano muri Kicukiro mu karere ka Kanombe. Nimba rero ukeneye kugura inzu, duhamagare, nimero yacu ngiyi hano, zo twigeze kuri inzu nziza. Tubahaye ikaze.